Wansohokanye, wansohokanye, ntabwo nagusohokanye. Bivuze ngo rero ndamanza njye mpage. Welcome nawe ureba TV show. Kanozi iki cyombo vuba, uriya muntu ataza agasanga ntari nacyoza kabisa. Ngomba kukoza vuba nkaje guhura na chéri wanje uyu munsi, nanjye ndaba ndi gutwika nk'abandi bose. Baba we, umva, uyu munsi ngomba kuja guhura na chéri wanje ko byaba kose rwose. Ngere vuba nje kureba chéri wanje, ubu siyamuze ko rebe kabisa, kamurebe, kamurebe, kanambara inkweto yawe. I don't want peace. Baba we. I want problems always. Umupira gwanjye sinagushize mu mufuka ko ngubuze? Mbona telefone gusa se. Chéri wanje yambuze kandi. He shock you. Ubu se ndagwambaye cyangwa guri muno muri ibi bishyimbo? Ariko ndarota cyangwa igihe nagishakiye? Wagipira we, iki gipira wagira ngo kitagura na 55, bari cyo kizima mfite. Umupira wagenda gushakiye koko, ndi kuvanduza kandi chéri wanje agiye kuza kunsura nkagwambara we. Kandi chéri wanje, mu chéri wanje, hajya bagwambaraga gute? Hajya ha munda habaga imbere wanje. Chéri wanje ubu ntago yambuze. Chéri wanje wampaye ikirayi, ubu nzanye kubintera. Nturire, nturire, urira ahangaha ubu barebe ko uyu mukobwa nawe meza mbeshaga, meza mbeshaga. None ndebera, ndebera n'ikirayi nari ndi kurya asanze nkimaze. Ubu se ndamuha kuki koko? Ariko wamanya ngenda arengana abakobwa bose ko bambeshaga, wagira ngo hari icyo nakorera Imana. Chéri. Chéri, ni ibi kigashirira amenyo. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki kavuga ibidahiye. Ariko si chéri, wewe uba ushaka kugira ngo amafaranga rwose nateguye, urashaka kugira ngo ibintu byose napfushije ubusa, inyoni zibe ziragarira ubusa. Amafaranga? Amafaranga. None se ugira ngo ni amafaranga ngiraga, cyangwa uri kundeba guca ukagira ngo ni amafaranga ngiraga? Nkwereka bwa mbere. Chéri, mfite amafaranga wanteguriye ibi. Uzi amafaranga ngiraga ariko buriya? None ibyo bintu waneguriye se ahubwo biri he? Chéri, reba. Ah, jya uragabanyaho ubugoryi we. Iyo buriya nanakijugunya nturanyinisha. Wowe urifata ukamereza ikirayi, urabona njye hari ibirayi nabuze. Ndebe ikirayi cyanyu. Uri kureba ukabona njye hari ibirayi nabuze, ku buryo uri kundarika ibyo birayi, nta n'isoni. Nyine ndi kumva. Nakubwiye ngo mfite amafaranga. Niseho amafaranga, ayo mafaranga uri kunzanaho ibirayi bitogosheje, uri kunzanaho ibirayi, nta soni. Kureba, mva nkubwire nyine, mu rugo nasize n'abana babiri, mama yagiye, none ubu waretse tukaja mu rugo. Njye iwanyu? Chéri, wagiye. Nese ubundi ayo mafaranga uri kuvuga ufite, tugenda unsohokane nyine. Naguze n'ibintu Tugende. byose, ibintu byose ndahita nsimbukira ku kabotike, ngwino tugende mu rugo, byose byose ndahita mbigura, byose byose. Urabona njye najya kwicara hari ahantu hasa kuriya? Njyewe dekura kwanza. Umva, niba utansohokana ngo ujyane ahantu hazima, ndafata icyo nshaka, ndagiye, ntuzongere no kuntaho umutwe uri kumva. Chéri, ariko nawe tugende umunsi we uri kubona. Ibyo bintu. Nese wowe ngo urampamagaye ngo ufite amafaranga, ayo mafaranga se akumariye ko utanansohokanamo? Tugenda, ariko ndagakwereka. Tugenda. Mama shi, zana ibyo kurya hano. Gusa uyu muntu ubundi 500 mfite kari mu mufuka, nigura ukwirukira karaduhaza. 500 mfite kaga ngaka kari mu mufuka, uri kubona karaduhaza. Kagera ku meza hari neza byako. Ubu ngubu ndagashobora. Nkaba ndareba da. Siko mbona watumbye, nagaha ahantu nkuzanye wishimiye, nanga mpaguruke nigendere, uhasigare wenyine, ntuzongere no kumpamagara. Mpaguruke nigendere, ntabwo ukeneye. Oya chérie, oya, ariko Ese ko mbona uri kwibyimbisha nk'imbada iri mu mavuta, bite byawe? Reka nkubwire akantu. Mfite 55 nabura. Nyenye, nta n'isoni. Ese ubundi abari gukora hano bo bari hehe ngo baze batwakire? Reka nkubwire. Muri 55 ndaguha, ngiye gukuramo 500 asigaye rero nkwakire. Sibyo chérie? Se nkawe uba wambaye n'imipira ihindurije, si ubu wabonye ko wambaye imipira ihindurije? Umuntu ungana nawe koko, ibipira wahindurije, ibibogisa wabishize hejuru, wagiye umenya ko uri umuntu mukuru. Mana yanjye, cyokoze si umuchéri nabonye nakasamutwe. Cyokoze umva aho ngo utagenda hazi nibanguke, umuntu agire yigendere, imvura itanagwa umuntu akiri mu gasozi. Chérie, reba, none uri kubona ndasa neza, reba. Ewe. Agapira nakaguriye mu Usa neza hafi ya ntabyo, ndabibona nyine, ndabibona. Serveur. Ko mutatubwiye ngo tubakire? Se mwebwe igihe umuntu aba yaje akicarira hano, ntabwo Tuba muba dufite akazi mwamubonye? kenshi, twihanganira hano, tuba dufite akazi kenshi, ariko nta kibazo. Tubazanira iki? Hariho ibidodoki n'ibishyimbo n'imbada. Chérie, uvuze ngo iki? Ngo ibidodoki? Muzi ngo turarya iki? Ibidodoki nta bihari n'ibishyimbo, dufite imifungatayi, amandazi, ibintu nk'ibyo nyine. Ibidodoki byo nta bihari. Ahubwo tubazanira iki muri ibyo? Umva rate, zana inanasi, umuneke n'irindazi. Amamininwa arahari se ngo abe ariyo tuzanira y'ibishyimbo? Ukeneye n'amamininwa y'ibishyimbo? Si y'umuhungu n'uwaheweye. Oya, mureke, zana ibyo nakubwiye. Ikibazo, reka nze mbazanire. Ariko serveur, nawe urakasamu. Ugira ubwenge nanga nta bwenge ugira? Amamininwa, cyambaye n'ubusa, ndagirana kumenya uri n'umusazi. Umuntu se hano si bagiraga ibiryo bishushe, wabijya wambaye? Mana yanjye, yewe, naragenze ndabona. Eee, voka sha! Iyi voka urabona atari imwe? Ntari noneho, reka ngende. Oya, iyi mineke nayo ni mikeya, ni njye urayirya. Ariko noneho uyu mukobwa nakasamutwe, ibintu byose urabijya wenyine. Ko noneho abakiriya b'uyu munsi, ewe! Witonde, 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 umenye ko wansohokanye, ntabwo nagusohokanye. Bivuze ngo rero ndamanza mbye mpage, ubundi Yes, rero nakubwiye ngo si wansohokanye, si wansohokanye, ko utari kunsubiza. Ubwo rero bivuze ngo urarya mpazi, nanga ntagukinkunda. Bizanyemo iby'urukundo. Rero ntacyo ubwo- bige. Mama. Urama akaguzi. Ibyo cyangwa ubireke. Kuri gusahurana ibyo uri kugira byose, wasahura ngo utahe. Ako niko urarya gusa, nta kandi, nta kindi urafata hano. Inyama yanjye nabirya kandi nabimara. Ndahigamiye karingi wabitumije, wahamagara bakakuzanira ayo marongorwa wari uri Wareka gusaba. Nkabite nanjye ko ndabimara. Si amarongorwa wari uri gusaba, wahamagaye bakayakuzanira ko kimeze. Karekezi, Karekezi we! Kareke, uzi igihe nagushakiye? Iki cyanara, uzi igihe iwanyu baza bari kugushakira ngo, ariko ngo niwe wasize wibye amafaranga hari iwanyu. None hano muri gukora iki? Waje uraza amaze kurya. Kareke, muri kurya? Aba baba baza bari kwihosha mu bintu, uzi ibi bintu byageze hano gute? Uraza. Kareke, uyu muntu ni umubisubishi kandi ibiryo ari wowe wabigize. Umva, mbabarira nanjye umfashe n'iribi biryo, nabuze uko nabirya. Ubigeze ubirira iki? None twabirya, ni ngombwa ngo abitwake? Si ubu nk'iki gihungu kimeze gitya Chéri wawe se umeze uca? Ndavuze ngo uhaguruka aho ngaho. Wagira tukabirya, ndebera arabijyanye. Ntabijyanye se? None urabyishyura? Ntabwo ariwe urabyishyura. Nari 500 yanjye nakoreye umwaka se nishyura. Kareke, nk'izi ngegero uba wazikuye Ntabwo ari ziza wewe. zidumbaguza mu bintu. Ntabwo ari wewe wose ubiteye. Ntabwo. Bari tubazaniye fagitire. Kareke, yishyure vuba dutahe, dore n'imvura igiye kugwa. Wewe wakwishura. Uretse gato, icara. Mwarebye fagitire ko mbona ushyira ibiceri hano hasi ugahaguruka? Sindi kubona ari 5500? Ishyure vuba tugenda. 5500 nkorera amezi 3. Ese simbona ari make? Yishyure vuba ahubwo tugende. Mureke mbabwire, mabuja, rwose njya amafaranga sinayishyura. Iyo mikino muri Sinayishyura. gukina hano nibwo Sinayishyura. niko yo icaraho, icaragira vuba, icara. Mabuja wa. So mwabonaga muri kurya se mukagira ngo twebwe tuba twaranguje? Icara aho ngaho, icara niko. Bwira kwishyure, ni wowe nzana. Niko iyo muko. Nakwishyure, ni wowe. Urayishyura dore. Ko gucitse amafaranga ubwo nari mfite ko ari aka ngaka nari mfite. Ibyo mwariye uri kubona bihuriye n'aya mafaranga uri kumpereza, 250? Abantu ujya umva, ntabwo bigarukira. Icara aho ngaho, icara aho. Kuramo iyo myenda n'izo nkweto, ugira vuba kandi. Ngiye kuguhana ku buryo utazongera. So Mabuja wa. kanze nkwere. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Aka gapira nakaguriye mu muntu. Akaguriye muri Amerika. Kaje mu ndege. Ndebera mu. Kinabi hari n'ibishyimbo ndakwiyambabarira, mbabarira, sinabishobora nujya. Byo kunsetsa rwose.